Yo man. Meze bite se? Fresh tu. Igisaza, uheruka muri siporo se? Ntabwo nzeruka mutwe. Ah, ejo bundi njye natwaye igikombe cya Adi kubera kubyibuha, man. Nanjye ndagenda kureba ndebe ko nagabanya kuri uwo mubyibuho, nanjye ndumva ugiye kunyica kabisa. Shanjye nariye urusenda ngo nanuke, byaranze. Kereka iyo urya umunyu ukibura gusa. Umunyu se? Reka nkore siporo ndebe ko byagira ko byagabanuka kabisa. Reka tujye muri siporo, umusaza. Ese gufunga rasi nk'abadamu bimeze bite? Iyi style hitwa mama yake. Ni mama yake. Gira tujya muri izo siporo sha, nanjye ndumva nzi. Ah, reka ndebe agatelefone, Imana itampamagara ikambura. Jesus is Lord. Yego, umusaza. Yaka telefone, reka tudushyire hariya, man. Tuzishyira hano, umusaza. Tudushyire aha ngaha niho. Buretse haje corona, man, yarabyibagiwe se? Vuga ngo hari abajura ngo biba ngo bakiba n'amasafuriya. Sha, ntabwo nari mperutse kugira rwose. Urumva ufite imbaraga, man? Ndashaka gukora siporo. Hari siporo yaje yitwa papa yake. Jesus, niko. Oui. Kumva ntamanuka na kabirira, numva nabaye ibebe. Tugiye gukora pompage 400. Reka reka reka, izina rya Yesu! 400, twagiye 400. Ajyamuhana n'ubutaka. Ngaho banza rero. Bo twagiye. Terasi. Man, kora cyane, kora cyane, turebe yuko uwo mubyibuho wagabanuka. Ese ntabwo uzi ko haje ikigo cyitwa Tubura? Bari gukora pombayisi baye nk'iyindi yari y'uruteje. Ayé mi tèmi bá mi. Apostle, we hear of this. Itagenda si ko wabaye nka zira gatura. Ntabwo utuntu baye nka berekimasi terasi. Ayé mi tèmi bá mi. Apostle, we hear of this. Ndashaka kuvuga ko atwaye igikombe cy'amarushanwa muri Tour du Rwanda. Umunsi boss ashobora kuwumemba neza. Nakoze akazi, imodoka amaze kuyoza, ariko mfatanye itabi noneho y'amama, mfatanye itabi yanyica, ndinywa mu buryo butemewe n'igipangu. Nywa mu buryo butemewe n'amategeko rwose. Mu kirengera nawe nubwo kangana nka anteni ya radiyo ya Sonateke, kagira ubugome. Mu kirahure. Wowe mukura, wowe ntumurebe hano. Hagarara aho ngaho wakijura bose yo mwakibonye ikijura mfashe mwe muri aho ngaho murimo murakina mumeze nk'intama zahaze imbetezi. Dore mwakibonye ikijura aho ngaho. Mwambabariye ko. Mugenga. Mumbabariye n'ukuri kose, mwambabariye ko. Bose wowe umbwira ngo ku manywa ngo uraryama ngo urasinzira, simfashe umujura ku manywa. Nijoro ngomba kuryama nkasinzira, nkakora akazi neza ku manywa, kuko ndaye nasinzire ku manywa sinagakora neza. Niyo mpamvu mfashe. Wakibonye do, wakibonye. Singizi foni zawe, singi ndamufashe. Mugomba kongera imishahara bose. Komeza urebere ku ruhande buri Uziko iyi fone Nta yanjye n'isoni. Fone yanjye nayihawe n'Imana none yarayijyanye. Imana se yo yaramanutse? Ariko bose none ugashyiramo ibikapu gusa mukubita ishyano, Leta ibashishikariza kwihangira umurimo. Niko umurimo yihangiye ni ukwiba. Umva sha, Ikintu umva. cy'igisaza. Umva zamu, umva. Karame bose. Ngiye ndakongeshe buri kwezi, ngiye kujya, umva, tega amatwi, tega, wishyuha nka saradine. Umva, tega amatwi, buri kwezi ngiye kujya nkongeza igikombe cy'igikoma cyuzuye. Ariko nanjye mumbariye muri ba babyeyi baraye babyaye. Oya, ngiye Ubundi mfashe umusaza ungana gutya undusha imyaka inshuro 1000 Si akazi mumpembe kawe? igikombe cy'ibikoma. Mu gusa icyo nshaka kwibaza, dore ibisaza byo muri iyi minsi, dore ubwanwa buri gupfuka, ntaza ko nakikugwaho. Mwumva ukuntu bimeze, wamusatse neza. Oya, ntahagu. Musake, musake. Musake, ndabizi abantu b'iki gihe kiba cyakunje nka mabutura Zirebera no mu nzara. wagira ngo gikina filime za Vietnam. Kiba cyaku asiko wagira ngo ahantu huzuyemo umwaku. Ndabona nta Ni icara, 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 wicare uyu mutindi ubundi atabacika. Mba shaca bugufi jyewe, reka ngisake no mu nda. No mu bifu byose ukoremo, no mu nzara. Kumbaga se ni muzima? Buretse, umva, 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 buretse, buretse katurebe. Ureba no mu zuru mo imbere yuko nta kindi kintu yajyanye. Uretse bajura bo muri iyi minsi twarabamenye. Ica uri kujya. Musigaye mwiba. Mwisoni. Ororororo, nta ni Yewe, burya ni n'umunyabyaha. Ako bose nawe nibi nabisanze mu cyumba cyawe, ubwo nawe uri umunyabyaha, ariko noneho yaba arenzeho kukurusha. Niko iki kintu nicyo wibesha, nicyo tuzingiramo kugira ngo dusinzire. Ejo bundi badutwariye nuza furate bose, ntiwayibuze? Narayibuze. Ni iki kintu babazingiramo. Buriya nawe wasanga impamvu kiba kiri mu cyumba urara wizingazinze, ariko ku bw'izi mpamvu nahaguruka ajye gufura iriya myenda. Oya, njyewe reka Reka muzanire imyenda, reka muzanire imyenda. Musubize mituweli yanjye, musubize basi, mumpe mituweli yanjye. Iyi niyo mituweli ngira ntayicara. Icara, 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 reka nzanire imyenda ufure. Musubize mituweli yanjye. Twara. Amisoni. Mumbabarire koko, mumbabarire, mumbabarire. Umva muzehe. Karame. Iminsi 30 yari yakugereyeho umunsi w'ejo hashize, uyu ni uwa 31 waje kwibazamu banyita bwoba. Akira, akira. Isi iminsi 30 ugiye kumpemba, ukwezi kurashira. 30. Akira. Ni iy'umujura. Akira, jya gufura. Ikintu cy'igisaza cy'ikigoryi cy'ikijura. Icara aho ngaho, icara, icara. Wiba ushaje ko iyi myenda uyifura. Abana barantaye. Baragutaye. Nasabwe n'umuruho. Ukiriho agatsingwa na nyagasina. Mumbabarire, ntabwo nzongera. Ntabwo uzongera. Ntabwo nzongera. Iyo myenda yose uyifure. Kubyumva gisaza? Gisaza kiba gishaje. Kigucira n'imyenda yacu. Ntabwo nongera, ntabwo Buretse, nongera. buretse. Ntabwo nongera, ntabwo nongera. Nushaka icyo kurya uhera. Akira. Leta yamagana ubujura, nawe ukazana ubujura ushaje. Umva, njye muze nabategurira icyayi, muze mujye kunywa icyayi. Iki ngiki gisigara aha ngaha kirimo kirafura ino myenda utayifuza. Icyo kuri ikintu ngiye kukugira kibi, biriya bintu ni ibigome. Urumva, ugiye gufura iyi myenda, numara kuyifura uraca panye uze mugaburire, ubundi uce ugende ngo ndabona uriya agasaza kagiye kuzicwa n'inzara. Wasanga wa mama we, wasanga warishwe n'inzara, wenda ari byo warutumye. Ariko si inzara ziriya telefone nizo wari ugiye kurya muzehe. Nari kuzigurisha. Agurishe bene wanyu, ugurisha imitungo ya bosi. Cyokora nanjye ndi umwana naturutse mu cyaro, ndakugirira impuhwe nkugaburire, sibyo? Ngafura neza, ariko wirinde, sibyo? Urakoze cyane. Undebe utangiye kuyisakaza. Fura, fura, sawa, ngaruke wayirangije. Ndabikora neza rwose. Sawa. Ushyiremo agasenda. Jesu! Senda bwurike.